nkwereke mari igihe wahereye usuzugura mba mubwiye uzongera ko urabona byembereye uba ahangaha umva nijya utageze no kwisurira ntabitebera nahereye musuzugura gusa ukamenya nkwereke sha njyewe ijoro abemeza sha nimikura hano shanzamenya ko uri umugabo ngo byenze na hata umva zareba urumva washizewe n'ikindi gihe urumva iyo umuntu akuruta abakurusha n'amafaranga washinzewe ngaho usigaye uzajya mu biryo bisigaye umva kandi reka nkwereke kandi reka nkwereke ko njyewe ndakirana nawe nta n'inyoni izamenya aho uherereye ko mahwa shano Nyakita wangana nyakahanga n'urugo nyakobuja ntabwo ndangira amusandara yabari sandara tugenda gushinga nizo kubabarira ndakwingenza sandara gushinga kandi ariko ntahari rwose nese nyakobuja ntabwo uzahamya baramujyana ntabwo mbiza ariko nukambaze sandara ngenda muragera sandara akora akazi ke nawe akora akazi ubwo ari nkawe bakagufata bakagushimuta wakishima n'izindi bavuga ko bamushimuse nyine babarumbwira ngo baba baramushyize njye ntabwo mpazi sibyo ntabwo wahita ndebo ndabwinda ntabwo ku kazi sibyo ntabwo ajya kurabashimuse ndetse ko nako tumuhamagara telefone tukumva ntabwiriwe telefone sinjye ndabizi kwarahamagara yacamo nari navuge ubwo wese batangira bati yarapfuye cyangwa ntawamenye uko byagenze wakihangana ukageza ahantu yabari hari nahise kubona bagenda mu cyumba imbabazi mbabarira nahise kubona nimba ari umuntu bagisimbiye bagenda mu cyumba tugende tujye kureba ko ariwe kandi ntabwo bindeba nkoreye hanze icyo kumwereka aba bakobwa baguhamagara ni bande kandi none se ufite uburenganzira bwo kuba telefone ngo ngwiki njye nta burenganzira ngufiteho njyewe na telefone mpereza ndebe kandi ubu nicyo kikwirukankanya uva mu cyumba mpereza ndebe abakobwa ijoro ryose baguhamagara amanywa yose bakaguhamagara mpereza ndebe byembe mpereza ese wampaye urebamo ikiri muri fone yawe mpereza telefone byembe kandi ijoro nakwaturira n'ikindi gihe ntuzamenye uramenyera ku buzima bwanjye no muri fone ariko byembe ngize kuri ngize fone hari umugabane wawe uriho ariko buri munsi buri munsi umva ngiye gutya ndananiwe mpereza telefone ndebe mpereza telefone yaranyishe pe umugabo yaranyishe shana yarinje mu biti ngomba guhinduka shaka kubona njye mu bintu
njye n'inyange yaba ari wowe yaba atari wowe ntabwo bindeba kuko uzirika kwawe ntabwo bindeba ariko iyi filime wari wayirebaho niba ariko iyo nyubako wakoresheje urabona atari nziza uba wabikuye cyane navuye ku badije ubutegeye ntayibonara wayibona da ndabona kandi ari n'inyarwanda ahita nguki ganza bango iyi ni ganza filime aho uduseri tugiye dutandukanye bango uyu munsi bakinaka bitewe n'icyo bashaka kwigisha ejo bagakinaka bitewe n'icyo bashaka kwigisha ariko urabona rero ukuntu abakobwa babo batwega neza rero sho baba basa neza weze kuri televiziyo inyura igica ahubwo amafaranga ndaganira na Juru rero ndebe niwe uheruka siwe muheruka gukora na controle ndiburebe ndebe ko hari icyo yaba yasize kuko agiye amafaranga nari mfite ejo bundi nayaguze imyaka hari n'agasambu nabonye nagiye kukishyura ariko wihanganye nk'umutiwe ejo naba mbonye andi mafaranga ariko ndi bubaze Juru neza sibyo mumfashe mama afite n'umwana urwaye rero byamufasha akabona ko ajya kwa muganga uriya mubyeyi ameze atera iyo ni mesaje umuntu wari ufite ni mobile money urabona ari shere wawe handitseho ganza ganza se mukaneke uru rugo rega ni urunyamugisha urugo nta mwana uharererwa ugumirwa ni cyiza cyane nta mwana uharererwa ugumirwa kandi ibyo bitwara neza nimba warabonye siyasi ni ukumwitwaraho neza ku buryo azagukura hano nanjye nkagira icyo nkumarira Niko shusho umeze neza moto yarinze kabisa mbega ahantu kure kuzuba ahubwo nta kibazo bakazi kaba ari sawa hano harasa neza cyane heza rero bimeze bite se muri iyi minsi wari umeze neza ntabwo byari byoroshye ariko ubu ni neza nta kibazo nta kibazo muri iyi minsi warambwiye iminsi itambutse ntabwo byari bimeze neza hari igihe mwigeze kumbura kuri telefone yego ubu tuvugana rwose niyo wambesheje iyi telefone nimugoroba Juru yari yarayitwaye biri no mu bintu byanzanye hano nafashe umwanya ngo nze kugusura tubiganireho bitewe n'ikibazo ndi cyari gihari abize mu minsi ishize nagiye gusura amabukwe turaganira mbwira uko bimeze aho batereka nawe nzafata umwanya nze ngusure numva uko bimeze ahubwo
James. bite se uraho Dezi Iminsi myinshi. umeze ute Dezi? Meze neza. Byagenze bitaho umuntu asigaye akomanga ntuntu. ariko asoma ijambo ry'Imana ariko nta kintu ntumva ari Bibiliya ikata rero usanga ari byo ndimo nkuru utuntu twinshi ukuntu nari nzi gusoma nihuta none ubu byaranze pe. None zo ufite ikihe kibazo bigeze aho umuntu asigaye akomanga inshuro magana utumva ufite ikibazo ushobora kuba ufite ikibazo kiremereye cyane byatewe n'urushako wa mugabo we urushako rwanjye rwaranzengereje ntabwo mbega wagira ngo ntuye muri iyi si ntabwo hari ahandi hantu nagiye kuko amahoro nyabona ndi hanze namara gukandagira muri uru rugo ibintu byose bihita bihinduka kurya nkarira ku muvumo kuryama nkaryama bantuka byaranze nabuze icyo nakora yego we ko waruzi ijambo ry'Imana abahasi wandebeyemo n'akantu kampumuriza umutima ariko nsanze se urimo urasoma soma si byo numvaga ko nari imeze nka ya nkone Yesu yabatije wagira ngo nabyumvaga nta kintu na kimwe wari uri kumva ushobora kuba bimeze nabi hano hari ijambo rijya rimfasha kandi nawe ndizera ko riri kugufasha ijambo ryose rirafasha muri Bibiliya kandi riba ari ryiza riragufasha cyane rirafasha hano hari ijambo riri muri Zaburi 12 umurongo wa 6 aratubwira ngo uhoraho aragira ati uhereye ubu ndahagurutse turi kujyana ntabaye abanyamubabaro nibyo se dore ngibi ntabaye abanyamubabaro bakandamijwe ntabaye n'abakene bafite amaganya kubo ni njyewe pe nzabarinda ababasuzugura bakabacira mu maso ijuru wanjye yarankenetse ubundi iryo jambo niwe waryanditse ko numva rihuye n'ibyanjye ni ijambo ry'Imana noneze ko nsanze ufite Bibiliya byibuza kureba amagambo nk'aya ngaya aguhumuriza ni ibintu biba byakunaniye ndareba pe wagira ngo ndacyakanuye oya pe singiye kukwirariraho rero wa mugabo we sanze ari two tuntu mba nkurura ubwo mba ngiye muri Bibiliya ngo nirengagize imibabaro nkurira muri uru rugo nari ngiye kureba akajambo kampumuriza none ngize Imana uraje wa mugabo mfite umugore hano nimba nzamuta nimba nzashaka undi nimba nzamwirukana byaranyoye icyo ntabwo ari cyo gisubizo igisubizo buriya ni amasengesho ni ukugana mu rusengero sibyo aho niho dukura intama ziruta izindi zose icyo ni cyo gisubizo cya mbere kuvuga ngo wata umugore wamwica wagira ute oya gana mu rusengero biratuma niga imigambi mibi ariko n'ubundi niho hahandi iyo ni satani ngomba gushaka igisubizo cyo muri uru rugo nkagira amahoro nkatunganirwa kana kuzajya ndira ku marira gusa yego nubwo ntabashije kuba musanga byibuza ngo mbe nakumva hagati yawe na Juru ikiri hagati yanyu mwembi ese wowe wambwiza kubangamira arambangamira wowe se buriya wabona nta kibazo kituruka kuri wowe yewe ntacyo umutima ushinze kuko burya nasanze abadamu akenshi hari igihe ushobora kuba uvugana n'abakobwa benshi akaba atabyishimira icyo nacyo kuko buriya umudamu ni nk'umwana umva bebe ntacyo umutima ushinze nta na kimwe nditaba umushoferi ngo nitabye umukobwa nditabye umucuruzi ngo nitabye umukobwa nditaba umuki ngo hari abo twajyanye muri ngo ngiye ngo kwitabira muri we ejo bundi ho duheruka kurwana fone isomye aza kuyitorera hano ku meza ngaje kuyitaba ngo ubwo ni abakobwa bampamagaye byarandenze ahubwo Juru ndabona azanyigisha imico mibi
kuko umutima wanjye ntacyo nishinga, ariko ntacyo urakoze kungira inama. Ngiye gufata umwanzuro wanjye na Juru, rebe ko urugo twabaho amahoro. genza gake udafata ibitekerezo bibi. Satani mu ngo hose yarahagurutse. Ikindi nimba azamutse manuka, sibyo? Wowe mera nk'umugabo mu rugo. Nimba azamutse manuka, sibyo? Njye naje kuguha inama nk'inshuti yawe. Twese turabizi iby'abadamu mu ngo, sibyo? Nimba Juru azamutse manuka, mwese nimuzamuka mukamera nk'isake ziri kubika, muzagarukira he? Ese koko Debe, nemererwe nsuzugurirwe mu rugo iwanjye? Ntabwo ari ugusa. Tuganira uyu mwanya munini rero, kandi ndanishimye kubwo kuba nkubonye. Ikindi nizere yuko ibyo nakubwiye wabyumvise. Debe, ndabyumva rwose. Urakoze kandi. nari nkubwiye mbigira hino nyine tuvugane. Ubimbwira utuje shira impumuro n'ukuri. Oya ho muri ryambere. Wirinda kwega amaguru. Ari ryambere. Mama, kawumbwira no kurutuje pe. Ngo bimeze bite? Shaka mabwira. Ndabyumva. Uri keza cyane pe. Mbwira rero ku kazi bimeze bite niyo nkuru nari maze iminsi numva. Ku kazi rero? Usanzwe ndikoresha. Kandi akazi ngakora neza. Oya ndabizi uri indashyikirwa mu kazi ho. Kandi urabizi neza yuko rwose pe yewe mu kintu cyo kunyizera turizera cyane. Ndakwizera pe. Kandi nanjye ndizera. Nawe uranyizera? Cyane sheri. Kawunyibwire. Neza ko ntabwo wamemukira kimwe ko nanjye naguhemukira. Gawumbwira nyine iyo nkuru rega niyo nshaka kumva kuko iri mu bintu byanzanye hano. Ariko Juru anagera ahangaha atangiye kugenda cyane. Aracyakomeje. Ambwira ngo umugabo we ntazi umugabo we shaka. Nubwo afite amafaranga agira n'umutima mwiza ariko nawe wakurikije. Ikindi kibasumba nyibwira shusho iyo nkuru ya Juru kuko Juru bahora bavuga nawe kubera urukundo usigaye nkugaburira nk'umurwayi we. Urukundo nako ruransetsa pe. Ngaho nyibwirire iyo nkuru ya Juru. Juru kuva najya hatangiye ambwira umugabo we. Murangiye rwose arambeshye bikuru rwose nta n'ibyo ntekereza. Kuzondi yagize gutya aranzirika. Juru arakuzirika? Arampambira anshyira mu nzu. Numva uri kubivuga nk'ibintu byoroshye. Juru yarakuziritse? Amaboko yaraziritse. Azirika hehe? Turi yaraziritse gusa. Nuko rwose pe. Uwo Juru ndahangana nawe. Nta kindi yakoze uretse kukuzirika se? Yangiritse amaboko. Hanyuma bigira uti? Fungira inyuma nyine amafaranga bikweretse. Hanyuma agira gutya nshyira n'ubutambaro. Ese turi ku igare rya Nyagatare. N'amajoro arakuzirika no gufunga umuntu. Uzi ko namaze imitego mu mfungiranye. Nkajya numva shani ari kuza abaza ngo waje kuva gute se ahubwo? Ubwo urumva niba yarakoze ibyo yatumye utajya no mu kazi. Byaje kurangira gute? Urubuga igihe shani yahamagaraga mama. Ndabyumva. Nabyo ko mwari muri kumwe. Ako buretse njye nica n'akanyota ariko iyo nkuru yumve neza. Igihe yahamagaraga. Ngakira nawe ngo rekera wowe ubwo wanyweye humura. Kabahamagara. Juru. Iyo muvuze n'igihe nsatare n'indi by'ubugome budafite ishingiro mwana. Mana yaje ko ibyo bintu sinari nzi ko bikibaho. Shani yatagoboka ku munsi wa gatatu yumvishije nyine mfata intebe kuko sifashe bari ibintu nabonye bigoye. Mpamvu ko bagize utya bashimusa umwana nawe bagize utya baba barakwatatse. Uwo Juru dosiye ugafatanya nanjye mu bushobozi dufite ukareba ikindi kintu wikorera. Ntiyangira wiryamira ariko se kumba mbona ufite ikibazo
humura none ngawubwiye ntabwo ugacuruza n'agataro cyangwa imineke ariko biriya bintu by'akazi byo kubana n'ubujura uhora ukubishyira ku nkeke. agataro ko yes umugore wa fande gusa hari ikintu ngiye gukora nanjye urabizi ko muri iriya minsi nari nase deployment ubu ngiye kongera nyaka noneho nkomeje nibanyimura bakanzana muri kara gace nabonye ukoreramo zakwereka uko tubigenza cyase nari nabitekereje kabisa. abona mu kanya azura n'akasi gusa ndagukunda cyane ndetse gato unumvisha bampamagaye telefone yanjye iriho yavibuye nayumvise. sawa ndaje. sawa shari bigira ikibazo n'ubundi cyari igihe cyo kugenda. ya usuhurize mabukwe ngaho reka ngendere. ewe konya ngo ukwikorera umuzigo sindikize ikiswahili kinsinziriyemo ntikirakanguka ariko ndakiba. Sabrine umugore ntunyitabe ni njye wabwira gate ngihamagara gusingiza ukuri ibintu bisigaye hano ni ikimuka byawe nsigaye nguhamagara kabisa wundebe unicaye imbere ntiyitabe ongera nyine umpamagare noneho nkitabe. Sabrine murashaka iki? ariko ubuze kamubaza Sabrina n'umwana wabyaye Sabrina ni murumuna wawe Sabrina muri ubu rugo njyewe ntabwo ndi juru hasoni kukana tufite aha uratwite Sabrina wamenye ko byabone ko kabuhereza amazi batumbaye gusa rwawe Sabrina ndabona nta mazi ushaka niba habasugari nta mazi washakaga niba Sabrina ari umwana ajya guhita wari bwabona iki nakubona wari inkono ishyushye